Dore amakosa abamotari bakunze gukora kandi bakwiye kuyirinda. Reba nka hariya, umumotari ahagurutse umugenzi atambaye ingofero yabugenewe ariyo kasike. Kuvugira kuri telefone utwaye moto. Kunyuranaho iburyo ntibyemewe kuko igihe cyose ikinyabiziga kinyuranaho ibumoso. Gusesera mu bindi binyabiziga. Kunyura kuri borodire ugenda ubyigabanya amaguru. Kutubahiriza inzira z'abanyamaguru igihe barimo bambuka. Kunyura ahatemewe wirengagije ibyapa bibikubuza. Kugendera mu gisate cy'umuhanda kitari icyawe. Buri gihe ikinyabiziga kigenda mu gisate cy'iburyo. Kunyura ahantu bigaragara ko hatemewe. Guhindura icyerekezo bitunguranye utabanje kubyereka abo musangiye umuhanda. Motari, zirikana ko umutekano mu muhanda ari inshingano zawe. Irinda amakosa yateza impanuka. Gerayo amahoro.